uzamubenura uzamutikure nge rwose ntugire ikibazo. Afashwe afite umudamu babana n'uyu munsi wa none baracyari kumwe afite umugore ariko kuri kamera aza n'ibishaka yaje gutera Gatarina yateye Gatarina muri social media nkabi azagenda atanga ikirego azagikundi nyirankabi nkari azatanga ikirego azage sha n'ukuri kw'Imana nyirankabi nkari uzagenda undega ushaka kubita inkonji muzakomeze mwiba abantu nkonji mwabyumva neza bitwaje ijambo ry'Imana dukomeze mwaba kameramani mwe mwayitubi cana umwe mwamenyereje ibisambo mukamenyereza amabandi yitwaza Gatarina agatera Gatarina kuri za kamera ubu se baramuwe nanjye kuvuga ibintu bikomeye aho ngiriya ngegeri ya mpehe kuki batayifata ngo bayitware urita umugore n'ubwo umugabo yapfuye ngo ni beni bamubenure wakintuwe ngo uzamubenure ngo uzasature wabyuka benura urumva bwa buraya yimitse nshikirizo ni umukozi w'Imana oya ibyo ukozi bw'Imana reka tubireke reka ndi umunyarwanda ukeneye ubuzima ariko nibishaka Theogene mumwirinde zira mwakiragazi ko yakiriye umuhanuzi atazi ko yakiriye impyisi bihehe kuko ugifungurwa nirinze kukuvugaho naracecetse ndirinda ariko kuva waza kuri mama Pasteri madamu wa Nyanasiya umugore wa nyakwigendera Theogene sha ndakuzi ari burebe iki kiganiro bari bukirebe ntibazaha agaciro ibyo navuze nimugwa mu rwobo rwani bishaka ntimuzabimbaza 200,000 yo kujya nsengeramo abantu we muzagene babarongore ntimuzaze murango babantu barashaka kubenura mama Pasteri wa Nyanasiya uwo muntu mwita umuhanuzi uwo muhanuzi wa abahanurira ibiki atari igihe umudamu ava ku gitanda hakaza umuntu akabwita mushikiwe atari mushikiwe ngo aramusengera nibishaka Theogene uriya Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. kugira ngo ntago tubuze kuza gukwirwa duvuga ngo intro ni iyihe kugira ngo tuvuge amacano yose ahereye hanga ariko iyo 3D ihari n'izindi zose ngo ziba zihari ni kuva Kiranuka TV Kaze TV zose zirahari urugendo niyindi nibagiwe ubwo nayiraha reka kuvugira ntirebwa yo uyiretse iyo ntagirebwa ni yamuvunye inyi nta kibazo amakuru mfite ngo muri buze gutangura ngo kwa uploading aya uri yawe nashaka we uploading imbere y'abandi bose neza n'undi katarebwa umugisha w'umuntu imbere y'amasaha 5 nta umugisha w'umuntu abaguhirwa ntiyabaguhinga we namuhire Jason we no bantu ngo ba uploading mbere kugira ngo batange abantu n'urugendo namwe twarabavumbuye umwa uploading mbere y'abantu kugira ngo mubatange Pastor Claude uramubona nyuma ndamubona cyane Pastor Claude uyu munsi yagarutse filime yazikuyemo ingofero yazikuyemo ngo azanye ukuri kwinshi cyane ngagiye kumena umuceri hasi yigize maneko yibiri byose muvunyi banza wumve ntabwo nje kumena umuceri uje kuuyora se ahubwo nje ntabwo nje kumena umuceri ahubwo nje kuuyora uje kuyora nje kuyora umuceri kuko abashonje ni benshi abakeneye agakiza ni benshi abakeneye ijambo ry'Imana ni benshi Bibiliya avuga ngo abikigiye bakeneye ijambo ry'Imana so rero yasinje kumena umuceri amakuru yose ngo yakusanyije atwicaye ngo tugiye kumva iby'amatwi yacu atigeze yumva ntabwo mbizi niwe munyamakuru niba utari umunyamakuru egera ku ruhande giye nivugira ibyanjye niba uri umunyamakuru abereyeho kubaza Pastor Claude kiteganya n'ibitaro oya impamvu urimo urambwira ngo amakuru yose nayazanye sikari we munyamakuru yakara ngiye kukubaza uyambwire yose wowe na P.Unika nimwe banyamakuru mwaje gutara inkuru noneho niba mwaje gutara inkuru noneho nimuyifate y'ukuri Ikaze TV muremewe Ikaze TV Urugendo TV 3D TV kuva Kiranuka TV Intambara TV 5D TV indi ni yihe Zamuka TV Mugisha Rwanda TV indi ni yihe Umugambi w'Imana TV okay twagiye press conference igiye kubiryoshye press conference reka tuyihere ku kintu kivuga gutya munyemerere rero ngiye kubanza senge yego mumenyere ko bazi iminsi nasenga mu biganiro ariko iki kiganiro cyo ngiye kubanza gusenga yego ako ntuvuge mu ndimi ntuvuge mu ndimi indimi rero uyu mwuka nuzana kugira iki Paulo yaravuze ngo uvuga ururimi rutamenyekana ni uba yibwira yewe noneho ndashaka kuvuga mu rurimi rumenyekana kugira ngo tubwire abo mbwira n'Abanyarwanda n'Abarundi abo nibo bantu babasha kumva ikinyarwanda Abanyarwanda Abarundi
dusangiye ururimi hafi. Abagande bari hafi mu turere Gisoro district, Kabare district, Rukiga district, Ntungamo, Singiro, Abambarara n'abandi bari Kamba n'abandi bari mu Bugande batandukanye mumva ikinyarwanda bose tubaha ikaze muri iki kiganiro. Abanyarwanda bari muri Tanzania na mumva ikinyarwanda bose n'ikirundi muri Tanzania tubaha ikaze muri iki kiganiro. Abari muri Kongo bumva ikinyarwanda n'ikirundi tubaha ikaze muri iki kiganiro. Abari muri Southern Sudan none tuvuge ngo all nation amahanga yose isi yose ihawe ikaze muri iki kiganiro. Kadusenge twinjiye mu Mana turagushimye mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu. Tuje imbere yawe ntabarige ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro kandi buri muntu wese ugiye gukurikirana iki kiganiro reka habwe umugisha nawe. Waravuze ngo nibareke urukungu n'amasaka bikurane umusaruzi naza azamenya urukungu amenye n'ishaka. Nanjye muri aka kanya ciye bugufi imbere yawe. Matayo 15:13 igiti cyose data wo mwijwe atateye kizarandurwa. Ndagira ngo urandure igiti cyose kimejeje muri uyu murimo wawe. Icyatewe n'amaboko yawe reka gikomere. Icyatewe n'ijambo ryawe reka gihabwe umugisha. Hesheje umugisha buri muntu wese ukurikirana iki kiganiro. Inshuti n'abavandimwe, abakozi bawe, abahanuzi nyakuri, ababwiriza butumwa nyakuri, abashumba, abapotere, intumwa, abahanuzi, abakristo muri rusange, abakora imirimo itandukanye hirya no hino, abakozi ba leta n'ibigo byigenga za ONG, abo bose turabasengeye. Dusengeye igihugu cy'u Rwanda n'Abanyarwanda, Abanyarwanda bari mu mahanga ya kure, abo bose turabasengeye tubasabiye umugisha. Icyo bagusaba ukibahe, ikibahesha umugisha, icyatuma banezerwa kandi n'umutima wanjye ukanezerwa kandi igihugu cy'u Rwanda kikanezerwa. Abo bose tubasabiye umugisha. Urakoze kubyumva no kubikora ni mu izina rya Yesu, amen. Sengesho rya risawa. Kandi ngusabiye umugore n'amafaranga no kukunda igihugu usanzwe ugikunda ariko noneho ukiberemo ugifitemo inzu, umugore n'amafaranga n'abana. Imana ni muha amafaranga. Imana izabane nawe. Umugore sumufite? Ufite umugore? Oya ntabafite. Reka byivugiye twumve. Kuri kamera ufite umugore cyangwa ufite? Afite fiance. Twakora ikiganiro. Niba nakubita ufite umugore cyangwa ufite? Ntabafite. Afite fiance barabyaranye ni fiance ariko ntafite umugore. Ubwo nawe yabikoze kwa kundi muri koco nyine birangwa bisanzwe. Yes koro ngira ngo ntabwo tubuze kwirwa dukina mu bintu byinshi cyane. Impamvu twavuze ngo reka dutumiye Claude kandi ukabona channel zose zihahuriye. Ntabwo umwanya wari uhari wo kugira ngo agende haboneka imwe ku yindi. Claude ngo reka duhurize hamwe twese tuganire tumenye. Pio Karame hari ibintu byinshi bigiye gushyirwa hanze hano kuri bukamenyekana kugira ngo amagambo ave mu nzira. Hari abantu benshi cyane baje batangira kugenda batubwira ibintu byinshi bitandukanye hano muri iyi mihanda. Rimwe na rimwe bakanahimba cyane ukagendera mu kigare cyane kumva umuntu arababeshye ngavuka wenda Kimisagara kandi ari uwo mugahunga kabarashe cyane ngo ndimo ndagenda namo gake kugira ngo nshaginge Claude mbanze mwinjize imusanze tuzamuke tumane mu Burera. Koro amakuru dufite ntago turi buyahera i Kigali, tugiye kuyahera mu Burera. Uburera bw'abarashi mugahunga kabarashi za Butaro. Yego niho tugiye guturuka. Niba turi guturuke mu murenge wo wa Burera. Siko bimeze? Yego Pio akarere na Kaburera ubwo ngubwo umurenge niwe muvu menya ari mugahunga umurenge w'agahunga niba akagari gahunga kabarashi umurenge ni gahunga ariko akagari ntawapfa kukamenya. Ntago mbizi imuganga kabarashi hafi ngira ngo no kwa Rukara rwa Bishingwe ababizi niho akomoka. Yego ubwo nanze kwinjira niyo nzima ngo abari ngiye ubyintroduiza ndagira ngo abari ubizamukamo kuko ni ubizi neza niyo mpamvu tugiye kubimubaza. Koro duhera amakuru yacu yahere muganga kabarashi. Muganga kabarashi Noheri muhungu wanjye batogose ubwonko ubasaze bareke babire gusa iyo ibi bintu wari wabishize kuri channel yawe yari guhita izamuka. Nibishaka Theogene ndakwemererega ubundi wowe urategura wowe ubihorere bamuke nuko ubwo nyine njye mba nirinze kuvuga urabizi uruwanjye mba nirinze kuvuga nkicecekera we bayaze gusa kandi nibicamo akaguha uzamubenura uzamutikure ngiye rwose ntugire ikibazo. Sawa bihorere bakomeze biyabize si umuntu se barabona riri buyitameneka
cyangwa n'ibuye ritameneka niba kwihorere wigeragereza. iyi audio reka tuyisubiremo kandi ntimuvugiremo hanyuma muze kumbaza muti uyu bivuga ninde. Tuyisubiremo. Noheri muhungu wanjye, batogose ubwonko ubasaze bareke babire. Gusa iyo ibi bintu wari wabishize kuri channel yawe yari guhita izamuka. Ndakwemererega ubundi wowe urategura wowe ubihorere bamuke. Nuko ubwo nyine njye mba nirinze kuvuga urabizi uruwanjye, mba nirinze kuvuga nkicecekera. We bayaze gusa kandi n'ibicamo akaguha uzamubenura uzamutikure njye rwose ntugire ikibazo. Sawa bihorere bakomeze biyabize. Si umuntu se barabona ari ribuye itameneka cyangwa n'ibuye ritameneka niba kwihorere wigeragereza. Nje ndumiwe gusa. Nturakare. Mbere na mbere umuntu ninde? Uyu muntu yitwa umuhimba binyoma. Wateguye ibinyoma. Abitegura igihe kirekire. Akaba afite agatsiko kingirwa abahanuzi b'ibinyoma k'ubusambanyi. Yateguranye n'uyu Noheri kugira ngo aze yandagaza izina ry'umugore w'umuziranengekazi witwa Uwanyana Asiya madamu nyakwigendera niyo nshuti Theogene. Yego. Niba mubashe kubyumva neza, cyambere avuze ngo Noheri muhungu wanjye. Yego. Ndakwemera. Iyo wemera umuntu Apostle Saturday Ntambara ajya abwira umuntu ati ndakwemera. Burya bakwemera kabisa. Iyo umuntu akubwiye ngo ndakwemera akwemerana n'ibye byose. Cyane. Iyo umuntu akubwiye ngo sinkwemera ubwo abapinga ibyo nushaka kwicara uruhande rwe byihorere, kumuhamagara ubikupe, kumwandikira ubyihorere, ariko iyo akwemera abakwemerana n'ibye byose. Uyu rero muri ukakariwe muntu wa hagurutse ahagurukira kuri channel yitwa Umusaraba TV yo witwa Nepo. Ahagurukana na channel yitwa Kimanuka Official, umuhanzi witwa Kimanuka. Izo nizo channel ebyiri yatangiriyeho azamuka muri social media. Azahanura ibinyoma ngo igihugu cy'u Rwanda, Nyabugogo, umujyi wa Kigali hagiye kugwa, hagiye kubamo inzara idasanzwe. Abantu muri mumfashe kumenya niba abantu barahunze Kigali n'abanyira amazu bagakinga amazu yabo bakajya Nyabugogo hakabimpa inkambi y'impunzi. Niba mwarabonye amamodoka leta yohereza kugira ngo abantu bahunge Nyabugogo haba inkambi y'impunzi. Mwarayibonye iyo nkambi Nyabugogo? Ntayabaye. Hari yabaye? Ntaywe. Ubwo buhanuzi ni mukiremo towa. Ashyiramo agakubo umumeze nk'ushyizemo vi agakubo. Agakubo. Zero. Ifite n'amatwi. Gatowa. Yako. Okay. Kabiri. Buri umuvuga butumwa abwiriza ageze ku ruhimba abwiriza yakiriwe. Arabanza agasoma umurongo wa Bibiliya, agasoma n'undi wa kabiri, hanyuma akabanza agatanga icyo bita imfashanyigisho. Yego. Ubu rero ndarekuye amajwi, ndacyari mu mfasha nyigisho kugira ngo abantu babashe kumva ibyo tuvuga. Uyu nibishaka Theogene n'umwe mu bantu bajyanye na Prezire umukozi w'Imana wazaburisha, amaze kumubwira ati giye umumama witwa Mama Gasaro w'Imasaka ndamusengera. Aragenda ajyana na Zaburisha, atangaza mu kiganiro ko abantu muze kunyibutsa, abantu ndabibukije, ariko murebe kuri Zaburi icyo kiganiro kirahari kivuga yuko Noheri izajya kuba uwo mubyeyi akikiye umwana. Icya kabiri, icya gatatu, nibishaka Theogene yatangaje yuko agiye kuzagwa mbere yuko umwaka urangira.
ko hazagwa imvura y'impangukano ikaritagura ama etaje muri Kigali, inzu zose zigasenyuka zikagenda, ku buryo abantu bazavuga bati umuhanuzi yarahanuye. Iyo mvura amazu yarasenyutse cyangwa ntayasenyutse? Wasanga yarasenyutse we mu rugo. Wasanga ari we mu rugo gusa. Yarakodesha batsinda, nta nzu yasenyutse abamo. Ndavunase ntuzi ko abagore yagiye atikura nkuko avuga ngo yajya atikura, benshi bagiye bamwanga. Amazu ntiyasenyutse. Nibishaka Theogene yagiye yibasira cyane itorero rya ADPR, kubera yuko abaje kwesikoroka no kwiba no gukubita Gatarina kuri za kamera bagakubita. Buriya no Gatarina ntabwo ari inzugi zikinze gusa, ntabwo ari inzugi zo ku mazu, no kuri kamera harimo abagabo bitwa abahanuzi bo muri ADPR b'ibinyoma, badaheruka mu rusengero, batazwi n'abapasteri, barimu babo batabazi, n'abakristo batabazi, bakaza bagatera Gatarina kuri za kamera. Ibyo bintu ndibona bibabwira kandi ndi serious. Nibishaka rero numwe mu bantu baje gutera Gatarina zo kwiba Abanyarwanda no kwiba abadiaspora b'impumyi basinziriye, abumvisha ko ari umuhanuzi kandi atarigeze ahanura ko n'igikeri kiri bupfe, byibuze ngo n'igikeri cyipfishe kigwe mu mazi. Ibi bintu ndimo ndabivuga, ndi mu Rwanda, sinshobora guhunga igihugu, ndi mu Rwanda. Uwo ari we wese wabimbaza nzabisubiramo. Aho ndetse yari yafashwe atangaza, aregwa icyaha cyo gutangaza ibihuha. Ibyo ntiyanabiretse, ndacyamukomeza. Aho mumanukure uyu mutipe Rwema we yamwise imbobo. Yabwise imbobo? Yabise imbobo bari abagabo. Oya genda iti byanjye ntabwo ndi buvuga ibya Rwema. Oya ushaka kumwita. Ko jewe ndaza nkanjye, naje nkanjye, ndashaka kuvuga nkanjye. Unamwita ukwawe. Uyu munsi wa none ni keshi havuzwe ko hari abantu basambanira kuri za telefone, za video call na za WhatsApp call. Bajya basambana gutyo se? Banza utega amatwi unyumve. Ntega amatwi unyumve neza. Ndayateze rwose. Ntega amatwi unyumve neza. Nibishaka Theogene numwe muri aba ngaba ngaho muvunyi ibyo mvuga ariko arabyumva cyane. Murabyumva ndagukurikiye kabisa. Uyu munsi wa none nibishaka Theogene amaze gufatwa, yafashwe afite umudamu babana, n'uyu munsi wa none baracyari kumwe, afite umugore, ariko kuri kamera aza avuga ko nta mugore agira, kandi amufite bizwi, kandi afite umugore bizwi. Uyu mudamu ntabwo ndibuvuga amazina yiwe, ndayihorera kuko ni umudamu we, kuko uyu mudamu ntabwo ari muri social media. Ariko birababaje kumva ko umuntu yatunga umugore mu nzu babana akaza kuri social media akavuga ngo yaradivorosheje, ndi umusore, ndi single, kandi afite umugore babana. Ugabashaka iki rero? Iwabo ni Rulindo. Yabyaye umwana, bafite umwana ufite ubumuga. Uyu mwana aba kwa nyirabukwe wa Nibishaka Theogene i Rulindo, ariko umugore wa Nibishaka ari mu rugo ibatsinda. Ni ukuvuga ngo uwo mwana ufite ubumuga niwe Nibishaka Theogene yabyanye n'uwo mugore. Ari Rulindo. Ari ngo kwa nyirabukwe. Kwa nyirabukwe wa Theogene. Uwo mwana niba atari ibanga afite ubumuga buhe? Oya ibyo tubyihorere. Ibyo tubyihorere, ni mu bikenera nabwo tuzamenya amakuru. Ni mu bikenera bigize bazaze kuri kamera, ubufasha bwaba bukeneye basaba, icyo gihe abantu bakora ubuvugizi. Okay, sawa dukomeze. Ariko dukizeho umucyo ko Nibishaka afite iki? Umugore babagira gute? Babana. Bamufashe afite umugore bagira gute? Babana. Uyu mugore ntabwo yigeze ava mu rugo n'umunsi n'uyu. Nibishaka Theogene afatwa na ribu. Abana b'umugore mukuru watandukanye na Nibishaka, nibyo koko baratandukanye, we turamuvuga yitwa Doroteya, atuye mu Gatenga ka Kicukiro. Abo bana hari mu minsi mikuru bari baje gusura papa kugira ngo papa abari kumwe n'abana mu minsi mikuru. Anabaha iminsi mikuru. Anabaha iminsi mikuru. Barya ho kaboga.
hariya rero yagiye imbere y'umucamanza akirizariza mu rukiko Kibagabaga ngo abana babayeho nabi ngo yabajagije ku muntu wapi n'ukubeshya abana babaga kwa nyina Doroteya mu Gatenga. Hanyuma uyu mudamu yasigaye muri urwo rugo hari batsinda uragenda ukazamuka ukanyura kuri ADPR batsinda ugatambika magahanda kanyura imbere y'urusengero rwitwa Conestore ugatambika ukagenda ukagera ku biro by'umudugudu kuntu ukahita umanukamo kwe pembeni buryo pembeni kwa je systeme technique rero ni uwo mugore oya nibishaka ni hakodesha n'umudamu barabana mu nzu nk'umugore n'umugabo umugore n'umugabo ariko yaravuze ko nta mugore afite buretse se naje sindaza ngo ngere mu gahunga kabarashi sindaza ngo ngere gusoraho nibishaka yarafungiye turacyari i Kigali turacyari i Kigali ntabwo turambuka urabyumva neza ndagira ngo duce akajagari abakoro buriyo tuza guhera hirya iriya tukajya tuzamuka kugeza aho turi buze kugera ku kinyoma gihari uyu munsi oya nibishaka vuka mu kahunga kabarashi mu karere ka Burera kari gusebya akarere ka ibyo mudugudu n'isibo byo kubyihura ntabwo bitureba n'amazina mama wenda yaza ariko sinshaka kuyavuga ntabwo ari ngombwa ntabwo muri social media ko nawe wayashatse koro yarafite bashiki be kwa nyina wabo babaga Theogene ahubwo yajyaga kubasura gusa bisanzwe kuko bari baturanye na ADPR Theogene icyo kintu mwacyumvise cyane ibyo nabyo byari ikinyoma byuko yabaye umukristo wa ADPR Theogene ibi mbabwira niko umugabo siko numva ibintu byinshi byubakitse ku kinyoma ibintu nababwiye ngo nibishaka yaje gutera Gatarina yateye Gatarina muri social media ariko twebwe tuba muri iki kibuga ntabwo ibyo tuzabyemera ariko mbere yuko dukomeza hari ibintu tutakwemera mbere yuko dukomeza mbabwira turajya n'uburyo atandukanye na nepo w'umusaraba kujya duce muri utwo tuntu reka twongere tuve kuri kara kantu wavuze akahe kuza kuri kamera kavuga kadafite umugore nibyo biganisha kugira ngo nabo bajya basambana nawe kuri telefone reka mfata telefone irimo Bibiliya kuko birasinagendanye muri iki kiganiro fati yawe nta kibazo yanjye nta Bibiliya yewe nzamuye ikiganza cy'iburyo muri iyi telefone harimo Bibiliya ijambo ry'Imana muhaguruke muve hano mujye batsinda muri Muhororo nimusanga nibishaka datunze umugore babana mu nzu uvuka irurindo umwana birurindo kwa mama w'umugore Claude ndaba ndi umusazi uzaze nzitwa izina bitaga abasazi mu minsi yashize nzenguruke nambaye ubusa ntambaye ipantaro bibiri hanze nta kibazo twikomereze koro twikomereze dukomeze nabyumvise neza yakoze umushinga wo kwiba abantu azana ubwesikoro n'uburiganya bwo kwiba abantu aza yitwaje Bibiliya bya bisambo byitwa bikemu igeze kuvuga ngo hari bisambo byitwaza Bibiliya kuri kamera uyu nibishaka rero ni umwe mu bisambo byitwaza Bibiliya azajya kundega katari gisambo se oya nyirankabi azagenda atanga ikirego azajye kundega nyirankabi azatanga ikirego azajye sha ni ukuri kw'Imana nyirankabi uzagenda undega aho ushaka kubita inkonji muzakomeze mwiba abantu inkonji mwabyumva neza witwaje ijambo ry'Imana dukomeze nizeye ariko reka mabwiza ukuri nturakare cyane tuyatubwizanye ukuri Karidinali Kambanda Antoine azitwa Karidinali nibishaka yitwa ngo numuvuga butumwa Ntambara Sata Dinoseni azitwa Pate w'urusengero rwa Successful impehe ziza zitwe nuzi tuyatubwizanye ukuri ba Potere Minyoni ba Potere Gitwaza ba Pastor Utayisire abakozi b'Imana barahari ba Bishop Samedi muri Amerika abo n'abakozi b'Imana tuzi ba Pastor Claude oya nanjye ndi ubwo sindaza urabyumva neza sindaza ndi pastor ariko harabo tureba icyitegererezo harabatubanjije hari birenge by'abakuru tugomba kuba bamugisha Gerard buraje nubwo mubona kuri kamera ariko hari uko abayeho hanze nyuma ya kamera hari uko abayeho Claude hari uko mbayeho icyo ashaka kuvuga rero ni igiki kandi babwiza ukuri mwaba kameramani mwe mwa YouTube numwe mwamenyereje ibisambo mukamenyereza amabandi yitwaza Gatarina agatera Gatarina kuri za kamera kubita ko byakubabaje cyane byambabaje uzi kuvuga ntabwo ndagira ku ngingo ubwo nyiraho nari ndimo kuvuga ngo baza igitsina gore mu Rwanda
umutegarugori umwana n'umutegarugori mu Rwanda nabo kubahwa. Perezida w'inteko ishinga amategeko n'umudamu Mukabarisa Donatira honorable udutorera amategeko. Abadepite mu nteko ishinga amategeko n'abadamu, abaminisitiri b'abadamu barubashwe. Madamu wa nyakubahwa perezida wa Repubulika Jeannette Kagame arubashwe. Ubu se baramuha nanjye kuvuga ibintu bikomeye. Aho ngiriya ngegeri ya mpehe kuki batayifata ngo yitware urita umugore n'ubwo umugabo yapfuye ngo ni beni bamubenure wakintuwe. Turatubwizanya ukuri. Abari n'abategarugori nabo kubahwa nabo guhabwa agaciro. Ngo ntabwo ari ibuyu ngo itamereka ngo ntabwo ari ibuye ridasaduka ngo nohe ngo naguhanza mu benu ngo uzasature wagiuka benu. Urumva bwa buraya yimitse niko ahamagara abantu kubasengera. Ahubwo uyu mudamu uwamaye amakuru baturanye yambwiye atumva nkubwire atafite umudamu wo kwihangana. Atari igihe umudamu ava ku gitanda hakaza umuntu akabwita mushiki we atari mushiki we ngo aramusengera. Nibishaka Theogene uriya uramuvumye se wagira ngo hari n'undi rwango rurimo nizo ndahiye kuri nshikirizo. Ndi umukozi w'Imana. Oya ibyo ukozi bwe bareka tubireke. Reka ndi umunyarwanda ukeneye ubuzima. Ariko nibishaka Theogene mumwirinde aduyi mubaya sana. Uriya n'umwanzi bubi mwisi y'umwuka wera, n'umwanzi w'ijambo ry'Imana, n'umwanzi w'abakozi b'Imana. Uriya si umukristo ahubwo ni shitani yizerera gusa. Urumva we arafata abakozi b'Imana. Uyu munsi wa none hari uko tubayeho, hari uko tugenda. Yewe umva babwire ngo muri kumokada uyu mugabo none se arafata Pastor Ntwari Rutayisire yavuze kuri uriya mudamu. Ubu nawe aramuka yamwise umumutsi ngo muri kumoka. Jihad ubu yaramutse, Claude yaramutse, Brian yaramutse, Pastor Saturday yaramutse Intambara inosa. Bamutabazi baramutse, Isimbi TV abo ku Isimbi baramutse, abo kuri hehe baramutse, ba Pastor Niba baramutse. Nuvuga ngo abavuze bose bahagaranye n'uriya mudamu mu kibazo cy'uko ari umupfakazi. Mu yandi magambo yatwitse imbwa zimuka. Tugende gakeya rero sasa. Buretse ndacyaza ngo tugeze ishorongi ntiturahagera. Nibishaka Theogene avuga ko afite imyaka irenga 40. Ariko nibishaka Theogene ari hagati y'imyaka 36 na 37. Mukuru we bavukana utuye Kanombe yavutse muri 85. Ubwo ni imyaka ingahe? 85. Afite imyaka 38. 85. 38. Yego. Basi ubwo nibishaka ari muri 35. cyane ni 6. Ayo namba kuru gefite banakuye na makuru banakuye ahantu tekinike diru system kwaje. Ndakubwiza ukuri. Kandi abantu mwihangane abakunzi b'ibinyoma mwihangane ibyo binyoma byanyu mwihangane abakunzi b'umusaraba bakunda ukuri. Je Claude mvuga ukuri nimwe na rimwe muzabona mvugira hejuru bitewe n'agahinda managize. Ngira umubabaro n'agahinda nkumva nkumva cya mbere umuntu wese uri buze kureba kino kiganiro araza guhita yibaza ati Claude ubundi niki cyamuteye guhaguruka ngo avuge ngo ngiye gushaka aya makuru inyungu yarabifite mo zari zihe. Nta kibazo turahagera. Nibishaka Theogene ya muzi ko yavuga ibintu byinshi bitandukanye ku Musaraba TV no kuri Zaburi nshya. Perezida yamwakiraga azi ko yakiriye umuhanuzi atazi ko yakiriye impyisi bihehe mahuma. Ngwiki reka ye uriya Tiyo niba ari muri declaration he wabaga Sonatibe bakora tekinike diru zose barazuzuza zose zijya hariya ibihimbano gatarina bya bindi bivanzemo na za gatarina z'ubujura gatarina zo kubesha nkizo yazanye kuri za kamera. Mama we ntabwo yatashye ubukwe cyangwa yarahari ariko ntiyamenyekana. Baza uve ubwo urumva bategura ubukwe nta mubyeyi yagaragazaga ko afite. No ku gihe cy'ubukwe butaha umubyeyi yaraje, mama we yaraje, umubyeyi umubyara mu bahawe kado
urabona umubyeyi ababyeyi b'umuntu bahabwa impano bahabwa impano n'ibishaka yazijyanye mu bandi babyeyi batari ababyeyi be umubyeyi wataha gutyo ibyo n'ubutinde ariko ibyo n'ubutinde icyo kintu wabikora wowe icyo kintu mwacyumvise neza noneho rero sasa nibishanaje noneho kuko ugifungurwa nirinze kukuvugaho naracecetse ndirinda ariko kuva waza kuri mama pasiteri madamu wa Nyanasiya umugore wa nyakwigendera Theogene ndakuziye umva rero sasa nyuma yuko afashwe nibishaka yafatiwe muri etaje kwa Rwangura mwabyumvise neza aho ngaho umukandara mbese bati we simama hapo haleluya zope wabyumvise neza tekinike umuhungu ayo ni amakuru twifitiye yego nibishaka yerekezwa sitasiyo ya Kimihurura nyuma y'iminsi mike nyine urumva ashyikirijwe ubushinjacyaha agira usororo ageze kuri sitasiyo ya RIB Rusororo na polisi hahuriye abagore babiri amakuru nifitiye umugore wa Nibishaka babanaga mu rugo n'ubu bakiri kumwe ari buvuka Rurindo to mutukuntu utari inzobe agakara mbese mu yandi magambo gahura system igikara nk'icyahize keri mwabyumvise keri bamurebere ari hano batajya ngo ntari kiranukira hari hanyuma rero sasa mukuru we utuye Kanombe arahagera umudamu witwa Dorothea nawe arahagera umugore wa Nibishaka babanaga n'ubu bakibana nawe arahagera apolisi barabaza bati Nibishaka Theogene muri aba bagore bose umugore wawe ni uwuhe aha mu byumva ukuntu ari ibandi rya daje aravuga ati muri aba bose nta mugore wanjye urimo icyakoze uyuwe uriya twarabyaranye uwo batandukanye wabyumvise bati none suriya we baturiya ntabwo ari umugore wanjye kuko urumva muntuze mwibazwa muri statement handitse ko nta mugore agira ubwo tayari yanga ngo akavuga ko amufite byari guhita bimugaruka byari guhita bisubira iruto numva ko ngo umugambi wazo umuhungu arategura nyine wumvise ko yabwiye Noheli muhungu wanjye uzi gutegura urumva bajya bategura na tekinike zabo noneho arangije ahita abwira abapolisi atahubwo ni mumboriza icyo kigabo kiri aho ngaho mukimbariza amafaranga yanjye cyanyambuye ubwo aravuga mukuru we bavukana kandi uyu mukuru we mu rubanza hose yabaga ariyo kibagabaga hariya kese yari imuzanye itandukanye niyo mugabo ariko ahise atangira kuvuga ngo mumbarize icyaha nta n'igicera amakuru nakiriye yaturutse Rusororo urumva harayibatsinda harayikano harayibatsinda haraya Rusororo haraya Burera haraya Sejemu haraya Sonatibe haraya tekinike gasanze byose urumva byarangiye komanda wa polisi sitasiyo ya Rusororo aramaza ngo ariko se uri umufungu urafunzwe ni gute uyu mugabo se murabana atoya atahubwo yanyambuye amafaranga yanjye ati mfatwa ni wari ufite amafaranga umugabo ati afatwa ni murumuna wanjye tuvukana kwa papa na mama ni mumubaze statement se yitwa nde nyina yitwa nde nyina wa Nibishaka niwe mama wanjye papa wa Nibishaka Theogene niwe papa wanjye uyu mugabo ati simfite byinshi namuvugaho anafatwa sinari impari icyakoze twaravuganaga nka murumuna wanjye ariko nagiye mugira inama ke ayo amagambo nakuye Rusororo ati namugiriye inama kenshi ngabivemo ati nkamubwira ko ibintu arimo arakora bigize ibyaha ati Nibishaka n'umuntu wishyira mu birere n'umuntu wiyemera akivugisha indimi kandi atarize ataranazitoraguye n'ahantu byibuza akazivuka zicuritse agafata ibintu byo ku gasozi akabijyana mu bishokoro agafata ibishokoro akaba ari byo shyira mu kanwa arangiza akivugisha indimi ziraho zidashinga zitabyina ati mbabwije ukuri umva bakuru ko nahawe rero y'Rusororo ati jewe mbarizwa mu murenge wa Kanombe uyu mugabo yabarizwaga mu murenge wa Kinyinya aho iti batsinda muri Kagugu ayo mafaranga yampereye ni mubaze uyu mugore we babana batese wari umugore ko yavuze ko namugore atuye uri umugore we nabyo bisaneza abantu niba yarakubeshe Nibishaka ngazagushaka menya ko Nibishaka afite umugore babana ari mu rugo barabana yafashwe afite umugore
n'abana bani bishaka umugore mukuru bari bahari baje kurya iminsi mwibuke ko yafashwe kuri 20 niba ari na 7 na 6 27 na 6 gutyo nyuma ya Noheli abana bari baje kwa dadi kwa papa mwabyumvise neza arangije azana ibintu by'ubwesikoro mu rukiko yego yaramirengere aravuga ati nyakubahwa mucamanza president abana banje abana bariga murabyibuka neza yariza y'ingondo ufati abandi bana bariga atari abana banje ntibiga none se nibishaka ubarihira minivare ryari urumva reka tumunywera amazi urumva yewe rero reka mbabwire abantu batari burebe iki kiganiro bari bukirebe ntibazaha agaciro ibyo navuze nimugwa mu rwobo rwanibishaka ntimuzabimbaza reka maze some ndashaka gusomera icyo bita ivanjiri umugabo witwa Nibishaka Theogene kubera yuko yuri igiti kiturirwa yavuze ibitavugwa muri iki kibuga soma Imana irahari ntihari Imana irahari ifite irakora ntikora irashoboye ntishoboye ndashaka kwereka Nibishaka Theogene abo yahaye iminsi yo kubaho muri iki kibuga we niwe ugiye kugisezeramo atongeye no kuvuga Imana ifite PS umva ro sasa komanda wa station ya Rusororo akemura ikibazo cyane Nibishaka na mukuru we aravuga ati ikimenyetso kitwemeza ko mukuru wawe wamubikije amafaranga kavuze kaba muri Kanombe ko uba muri Kinyinya wayamuhaye ryari basanga ni ukwihakana umuryango kuko yari yagaragaje ko nta muntu afite wamugeraho agaragaza ko nta mukuru we bavukana agaragaza ko nta murumuna we agaragaza ko nta mushiki we agaragaza ko nta mugore kwari ukugira ngo agaragaze ibimwaro kuri station ya Ribu na polisi Rusororo uwo muteka mutwe oya ariko se yatetse mutwara asubwo umuntu yakananye na se yakana mukuru we iyo abantu bagira baratekereza batekereza mutwe ubwo turamwita umuteka mutwe turamwita iki hari amajambo abiri hari umupfapfa cyangwa umupfayongo kimwe muri ibyo ngibyo umupfapfa cyangwa umupfayongo ubwo muri ayo yose ni irihe ngo hari umupfayongo kumuntu yakana umubyeyi urumva yihakana mukuru we bavukana mukuru we kwa se na nyina bavukana icyo kintu cyumvise ndacyumva cyane noneho uyu mudamu Nibishaka ni ndawe wazaniraga Nibishaka imyambaro kuri station ya Ribu aho yabagafungiye agatwara imyambaro mibi akazana indi myambaro myiza kubera ko yateganyaga ngo azajya mu rukiko azajya pune parike azagira gute ibintu nk'ibyo yihakana umugore babana Nibishaka Theogene wameshe kamwe banzuze wihane ukubita ibipfukamiro hasi muri social media uvuga ati ba Kristo bavandimwe banyarwandakazi nahimbye nzana gatari na y'ururimi na Bibiliya nza kwiba abantu kuri Bibiliya nkoresheje Bibiliya abantu bazakuha imbabazi ahubwo yasaba imbabazi ari yafasheho yasaba imbabazi ari yafasheho afasheho kuko ubwo nyine yasuzuguje izina ry'Imana aho ngaho nyine urumva ibyo yakoze Nibishaka si ibintu by'abantu bazima urumva ikindi ni izange ntago numva ikosa yakoze iriki ikosa yakoze niri kuba yaraje akivugira kandi nimwemeranywe n'ibyo arimo kuvuga ariko mwese namutemeranywa n'ibyo banza pasiteri ngo musature none ikibazo aho turahagera ikosa niri kuri iyo audio ikosa riri kuri iyo audio nje ryo ndi kunaho cyane ngo ndimo ndibaza mbere yuko audio nta nubwo imaze iminsi 3 izotse kandi umva ko mwebwe mu yabango pastor kore kinari kuvuga cyambere mbere na mbere cyo numva cyambere n'icyo katavuze yavuze ko adafite umugore kugivuga abana ba diaspora n'abaki ngo none se barasezeranye se waje wundi watubwira ko umuntu mutari mwasezeranye atari umugore we noneho baza umverero sasa harugo basezeranye noneho umugore afite nyine ubwo uramwita iki uramwita iki ko afite umugore babana mu jambo ruvuze neza kugira muvunya ry'ubana ntabwo yararyumvise Nibishaka afite umugore we ntago afite umugore afite umuntu babana ni fiance we afite fiance we none se
iwabo umugore kari rurindo ikwa nibishaka mu nzu barimo kubanza kumenyera ntabwo barebe ko bizavamo muvunyi none si cyari kuri mwebwe umukristo yumva avance ariko abakristo bavani ngo muvunyi ibyo avuga ntimubyakire kenshi muvunyi ni umusiramu kandi abasiramu batunga abagore benshi muvunyi hasi yewe nababajije ikosa yakoze niri nuko asambanya no kuri telefone ngo kuri telefone kuri banza wumve ikosa rya mbere rihari kwihakana umuvandimwe ko nta muvandimwe agira kandi amufite kwihakana ko nta muntu babana mu rugo kw'inzu iri yonyine ko abana yabacumbikishije ahantu kandi abana bafite nyina wababyaye ubundi bari basanzwe bafite yabeshye ribu muri make yabeshye ubugenza yabeshye ubutabera wabyumvise neza ibyo rero yenda n'amatakirango yo kugira ngo asohoke nibyo reka tubyakire ariko sinako kuri hanyuma rosasi uyu mugabo kujya kuri kamera akavuga ko nta mugore afite wabyumvise muvunyi ndakumva ngiye koro nubwo uyu mugore batasezeranye ariko byibuza abana n'abantu wabyumvise umuhanuzi umukristo ufite agakiza abana n'umugore batarasezeranye mu nzu iryo ni ikosa muri bibiliya no mu myizerere ariko si ikosa muri leta no mu gihugu ni ikosa iriye kosa none se leta kuki umugore no muminere oya leta uwo mugore yujuje imyaka banza wumve se leta kuki hamagarira abantu babana batarasezeranye ni mu rwego kugira ngo ikumire amakimbirane azabaho no kurengera inyungu z'umwana ariko nagira ngo umenyeshe ko atari ikosa bari wumva umuntu wahanwe ngo nuko abana n'undi batarasezeranye banza wumve muvunyi uyu munsi wa none nibishaka natereta umukobwa w'abandi wamubonye kuri kamera ko nibishaka nta mugore agira nta muntu babana w'umugore mu nzu none se undi uwo mukobwa uzajya kumwemerera atabanje kumugenzura ngo amumenye uwo mukobwa we ni nyabaki baza wumve hanyuma natereta umwana w'abandi akarambagiza umugore w'abandi iyo tubuze umwana n'uw'imyaka 30 na 40 na 50 turamwita umwana w'abandi babyumvise uwazizeza ko nta mugore afite kandi afite uwo babana mu nzu ejo bizitwa iki akaba yakimuka kiyanza ari inkodeshanyo akaba yakimuka akajya gukodesha ahandi akagaragariza wawundi uzi ikintu babafatisha mba ahantu hatameze neza nkodesheje inzu nkajya gutura Kimironko nkajya gutura ku Kacyiru nkajya gutura Nyamata ya Bugesera muri amazu meza arimo arubakwa ibintu nk'ibyo agasiga wa wundi yakuye iwabo babyaranye wa mwana ufite ubumuga ubirurindo ibi bintu tubisigasire tubyorose tubisasire tubyorose tubitere parufe bihumure hanyuma tuvuge ngo umuhanuzi araje kwesikoruka abantu kuri za kamera aje kwita umuhanuzi ari kumpumuye nk'isacya mu gitondo ibwira abantu ko bukeye none se kororeka ngo baza kabaza gatatu kiraho ngaho ubuvugizi bwa DPR ubuvugizi bwa DPR nibwo bwahagurutse buvati ya mbere yo kurwanya umuntu kubera ko yigize umuhanuzi atari we jewe nanjye ubwanje ndabyemerewe nawe urabyemerewe imyizerere yanjye umukozi w'Imana muzima nawe wemerewe wa mugani nanjye ndabyemerewe ndabyumva ejo zamusange mu rusengero rwa data wambyaje ubutumwa bwiza Intambara Saturday zisanga ahagaze ku gatuti nzikabana n'umugore mu nzu avuga ati atangira avuga ati nta mugore afite ejo za we muvunyi ibyo bintu byitondere Nitona ziki jewe ndimo ndakubazerega ngira nshaka ibintu ko tubimenya kandi bifite proof bifatika nyine banza wumve jewe radio nivugira cyane nagukunda umuntu guca mu ijambo abantu bihangana yego ukuri kwanje bakwakira nk'ukuri kwanje werega ibyo uvuga no suka atari ukuri banza wumve ahubwo je ndimo ndabona ukuri niyo kugihagaragara tubyita icyaha atari icyaha banza wumve se niba pastor Ndayizeye Izayiwa umuyobozi w'umushumba wa DPR mukuru ataje gusubizanya na nibishaka Theogene jewe ndahari nka pastor nk'umuntu usanga ujya no kuri YouTube byanze kunze ugomba kumusubiza urabyumva niba Intambara Saturday potere adafite uburenganzira busubiza nibishaka jewe uba muri YouTube ufite uburenganzira bumusubiza bumwereka ko ari mwarabeshya rubanda ko ari mwaresikorokisi ari mwari ibisi ari mwarababeshya ikimenyetso ndi bubahe kindi nibishaka yinjira kuri YouTube channel yagiranye ikiganiro n'umunyamakuru w'Impanuro TV witwa Damuru aramaza tese tugufunguriye cano ati Imana ntabwo yanyemerera Imana ntiyanyemereye cano sinzigera afungura cano uyu munsi wa none afite iyo bita iriba ry'abera ndanayamamaje wabyumvise neza yaranayiguze ayigura amafaranga cano
wabyumvise neza kandi yari yaravuze mu isi yose bakurikirana ibiganiro yaravuze ngo ntabwo Imana yamutumye gufungura cano nta kamera ntaki none uyu munsi wa none twamubonye umunsi umwe ari kure mwe na Nepo Musaraba ati ibi byose berekana mashini ati ibi nimwe mwabikoze harabura kamera harabura internet inzu y'ibihumbi 200 yo kujya nsengeramo abantu we muzagene babarongore ntimuzaze murango babantu bize gute agira ngo ari kiri none bazaba benura niba muri imodoka babenura byanyobeye ngo nugusatura ngo nukubenura ngaho mubwira uwo muhanuzi ubenura abantu babenura hari imodoka zitwa ben izi modoka z'amabeni zibenura ibishingwe muri Nduba hariya Induba mu bishingwe zibenura imicanga zibenura amabuye zibenura hariya ku kibuga cy'indege barimo barubaka no mu mazu atandukanye abantu bagenda bubaka habamo imodoka z'amabeni fuso ben none barashaka kubenura mama pasteur none barashaka kubenura mama pasteur Manyanasiya uwo muntu mwita umuhanuzi uwo muhanuzi wa abahanurira ibiki so muvu cyangwa tugerera no kuri audio twumvise cyangwa tuyisesenguremo gake mbere na mbere ndegora kuri iki kintu kimwe ako cyo kivuzo cyo kumoka cyo ubwo wakivuze ko bati mukomeze bamoke ugende mu bintu nawe uri muramoka mubamotse nawe yakwise kuri umumotsi mbayeyo we aragira subizamo audio yumva nayumvise twayumvise aragira Noheli muhungu wanjye Noheli muhungu wanjye urabizi ko nkwemera bareke bamoke bareke babire naguha uzamubenure unamutikure amutikure cyuma amutikure amutikure igitsina so nashaka kuvuga nti rero sasa ibi ngibi ntibigize ibyaha urumva kuko wafata umubyeyi nkuri mama Asiya ukamugera nko kubita indahereka ntibigize ibyaha bibi ntabwo amategeko bava ngo ni inkoko ni nko kugira ngo reka ntabwo ari inkoko icyaha cyitwa icyaha yego nta nubwo kigora gusa neza byonyine no gutukana yamututse ngo iki se ariko basitakoderega yambyanaje tubwire yamututse ngo iki mu mategeko ntago banariza ntago ahubwo mwebwe murimo muramutuka mwe murimo murakora icyaha ikigize iki mwe murimo murakora ibigize icyaha kudutukane mutuka n'ibishaka Theogene sama kutuzi banzuza kutuzi n'ibishaka Theogene ngenda no kugeza isaha ndimo ndashaka ikosa yakoze ntaribuze none se kuri umusilamu warikura hehe nyine wowe kuri umusilamu wowe uri umusilamu abasilamu bera imbere abagore 1 2 3 4 5 ntabwo ni umusilamu ni umugatolike urumva none horo sasa muvu karame kufite umugore umugore wawe uramubenura yewe ntabwo bibaho uramutikura ntabwo bibaho ntabwo ibyo bibaho ntabwo umugore wanjye ibyo ngibyo ntazi ibyo ari byo none horo tubwire kubenura niki kubenura nuvuga ngo ngende ndagenda kuri audio yavuze naramuka aguhaye uzamutikure urabyumva neza mwe mwishaka gusasengura mufata ibyo yavuze ahubwo cyetse uyu munsi none dufite n'ibishaka Theogene hanga cyangwa suriya nuza Noheli tukamubaza terime mwebwe mwakoresha gazi sobanuye iki none sicyo tumva ni igiki nibishaka ashyigikiye ubusambanyi cyangwa nta bushyigiki oya kubushyigikira arabushyigikira kubushyigikira arabushyigikira bivuze ko yamutoje ushaka gutoza Noheli byese akose Noheli nayo ko numvise nayo bikaze nawe icyabarakaje ni iki hagata icyaturakaje ni ugufata umubyeyi wiyubashye nibishaka yaje abeshya abantu kuri za kamera ababwira ko ari umuhanuzi w'Imana kandi uyu munsi wa none harya buri ufasha amata ufashe ikirahure cy'amata ugafata icyayi kirangi ugasuka muri ya mata bihinduka iki ni wa 5D TV naho iyo mutaye kamera zanyu mamugiye gukoreba yewe iyo musize nicaye kuri kamera mwamuhostinze najye kuzana batiri nzajya mbasura ni kuvirihe ni kuvaje kuzana nawe n'indi batiri ya kabiri yashize bya derase kandi nawe tugiye kukuzana batiri hanyuma rusasa urumva umwana yubaha umubyeyi yego ubuhanuzi n'ibishaka yahanura budashingiye ku itoro rya DPR
kwavuga ko ari umukristo wo mu itorero rya ADEPR akaba yaravuze ko umushumba wa ADEPR hari igihe kizagera gapfa abana be bakazasoroma ku bibi byase yakoze akaba yaravuze ko umushumba wa batsinda wa ADEPR batsinda ari umuntu mubi ko atazigera yibukirwa ku byiza ibyo ari byo byose umushumba wa ADEPR Gasave ko ari umuntu mubi ko Gasave itorero rya Gasave ritazigera rikura ritazigera rijya juru ko arivumye hari uwo nguwo ni umukristo wo mu itorero rya ADEPR n'umuhanuzi koko ariko urumva hari igihe ibintu birimo kubera muri iryo torero agahita abona ko aho bigana n'ubundi nawe ntaho banze nkubwire yego niba ishaka Theogene uyu ntabwo ari umukristo wa Kristo si n'umupagani kuko umupagani hari abapagani bikorera ibyiza abantu bakanezerwa ahubwo nanjye ubwanjye hagati y'umupagani n'umukristo ari hirya y'umupagani oya ubu rero yaba yaraguye cyane bikomeye none se ubwo urumva ari hehe gusa umuntu uvuga ngo Noheli muhungu wanjye uzi gutegura ndakwemera mu muteguro wawe naguha uzamubenure da bareke bamoke bareke basakuze bareke babire wabyumvise neza ba cameraman nabo byamajije kwanga korogira usoze ntabwo ari giye gusoza niwe usoza ikiganiro oya urumva nago naguca mu ijambo urumva neza so rero igitubye tuvuga ibi tubivuze mu rwego rwo guha agaciro igitsina gore abagore nabo kubahwa abakobwa n'abamama abamama baratubyaye nibo babyara abakuru b'ibihugu nibo babyara abaminisitiri nibo babyara abajenerali nibo babyara abapolisi bacu nibo babyara abayobozi batandukanye uhereye mu isibo ukagera ku rwego rw'igihugu tubyarwa n'abamama ntabwo abamama bazi ureka muvuri ntabwo abadamu bababindura ntabwo bababenura ntabwo ngo bagira gute ngo uzamubenure uzamutikure so ibyo byose rero ni urukozasoni bitera igisoni bikojeje isoni umurimo w'Imana bikojeje isoni abashumba bikojeje isoni n'umubyeyi wabyaye nibishaka Theogene nawe yamukojeje isoni reka ngushimire cyane kuroreka ngushimire cyane gore kandi tuvaje kugira ngo dukiriringe bino bintu bya nibishaka Theogene bitewe n'iri audio twe twamajiye kumva kandi tuzi neza n'ibintu amaze iminsi arimo kugenda hanura ibyinshi twamaje kwibona byose kari ibinyoma hanyuma twavuze tuti video tukimara kwishyikira reka twegere umukozi w'Imana niyo zima Jean-Claude Imana ifite PS kugira ngo udufashe kuza kubisesengura ko ndagushimiye cyane wakoze cyane Imana ibaha umugisha abo kumva bumvise ufite ugutwi niyumve icyo umwuka bwira itorero ufite amatwi apfuye ntabwo azigera yumva ariko ndifuza ko mwese mwumva mugasobanukirwa nibishaka Theogene na Noheli wiwe mumenya abaribo uhereye umunsi rwose umubyeyi mama pasteri uwanyanasiya tekana tuza urarinzwe n'Imana urinzwe n'igihugu umutekano wawe urarinzwe aba bavuga ngo bakubenure ntabwo tuzi niba bari kuzagushimuta bakakubendura nkuko babendura puberi ariko menya ngo urarinzwe umutekano wawe igihugu cy'u Rwanda kiri maso yes reka dushimire cyane abakameramani babadufashije kugira ngo amajwi n'amashusho bibashe gutambuka twibutsa abantu ko ibi ni ibitekerezo bya Claude nawe numva ufite ibitandukanye n'ibyo uzazufata mikrofone utangira ibitekerezo byawe wakoze cyane Claude ni karibu bazaza